tubashimira kandi tubifuriza ishya n'ihirwe mu byo mukora byose ndetse n'aba bafana tubifuriza insinzi tubifuriza no kuragira kuri hashoboka mu bufana mukuru uvuze igikona reka tugaruke ku gikona rero kuri guhunga kamera ngo tubwire igikona mufitanye umukino murabizi wa Super Cup ni ikipe yiyubatse mu buryo butandukanye nubwo abandi bose bavugaho bavuga ko ari ikipe ishobora ko yariyubatse igihe kirekire yubatse mu rwego rwo hejuru ese urabona ikipe ya PRFC uko yiyubatse biza urabona itabateye ubwo twabonye abo bashayibubu tubona abo batade Rwanda tubona ubundi na kapiteni ese kuri 12 murumva mwiteguye kuzahangana na bari abantu ngaga kuri 12 turi tayari n'ikimenyimenyi kugira ngo byemere amatike yashize twarayaguye amatike yashize ese mu gihe ikipe ya PRFC yari bakozemo ku mukino wa Super Cup ikabakoramo aho ni muzacika intege cyose mukazisubira ntabwo bishoboka nta gishobora gutuma bibakoma mu nkokora bari abasaza ko bavuka abakinnyi bari ku rwego rwo hejuru uyu munsi bakina n'ikipe mwagiye muba breminga muvuga yuko bakinye n'ikipe ya Marine n'ikipe yabo muvuga yuko rwose ntabwo ari ibintu bihambaye igiye gukina na Mukura Victor Sport El Wazir ibutare ni ukuri ni uramuka itsinze ikipe ya Mukura ikayitsinda ku rwego rwo hejuru aho ni muratangira kugira ubwoba Mugezi uko muvandimwe amva pere yateguye mukura yababereye imbogamizi ibihe byose byashize apre gushaka ubushuti kuri mukura kugira ngo uzajye amanota kuko arayihagambaga yarihamaga ni ikipe yiteguye mu mikino muri CAF Champions League yiteguye kuzasohokera igihugu iriya kipe murabona itazakuramo piramide igakuramo na kaga kipe ko muri no kuvuga ngo ijambo niryo n'iryarindi reka turebe amaherezo y'ikipe ikipe ngo yari iteguye biravugwa biranagaragara ko yiteguye yego exactly yes reka tugushimire wewe amakuru umeze ute uri umufana wa Rayon Sports turakubona uba witabiriye mu mbogamizi nyinshi ushobora guhura nazo uremera ukitabira iyi ni day to day mu bafana tugera mu bafana tukabaganiza tukababaza amakuru tukababaza uko bamerewe umunsi w'igikundiro wowe ukumereye ute ukumereye neza ikipe ya polisi yo muri Kenya urabona ari ikipe urabuze gutsinda kubera imana ese umunsi w'igikundiro wowe ubona ari umunsi ukwibutsa iki uragusigira iki uragutegura iki uri umufana ukomeye wa Rayon Sports muhawe n'imana Shakira umufana wa Rayon Sports ukomeye nyuma yuko ikipe igize umunsi nk'uyu w'igikundiro ese ubasigira iki nk'abafana ba urukundo rurenze twatsinda no kuvuga ngo wowe ikipe kuri ku mutima uko byagenda uko ariko kose reka kandi ndashimira perezida wacu ekeri tayadi Yes ubutumwa waha perezida wa Rayon Sports Jean Fidèle ni ubuhe yewe ubutumwa mubwira akomeze ahagarare ikipe yacu ayikomeze kandi ndamushimira imana imurinde kurwara imurinde ibibi byose tutazamutewe namwe ugize Yes, ngayo nguko. Ibirori birakomeje Pere Stadium murababona. Stade yuzuye yakubise ku munsi w'igikundiro. Ngabo murababona abafana bagiye batandukanye. Inkumi abasore bihebeye Rayon Sports nyuma yo kwitwa abafana. Harimo abakunzi, harimo n'abafana. Ariko murabona ko biyemeje kwitangira ikipe ya Rayon Sports mu by'ukuri murabona uburyo kibitabiriye umunsi w'igikundiro rwose bawitabiriye gatanu kuri gatanu murabona ko groupe y'abakomyi b'ingoma murababona nyuma yuko
abakaraza nabo baje ku ngoma abafana ba Rayon Sports nabo bari tayari ku musuji kunduro biteguye kwere ku birori cyangwa se bakagira ibyo berekwa Rayon Sports yabagenda ku musuji kunduro dereko ari naho berekwa muri bimwe mu bizagendwa muri sezo itaha harimo CAF Confederations Cup bazitabira harimo igikombe cya championat igikombe cy'amahoro ndetse n'undi marushanwa bazanyira bitabira byose babimenyera hano ndetse bakanerekwa bamwe mu bafana bakerekwa bamwe mu bakinnyi bashyashya kipe yaba yorongereyemo muri iyi saison ari nabwo bamwe bagenda banamenya abo bagiye barekura Rayon Sports rero ikaba iki kirori rwose ikitabiriye murahabonamo ba papa b'inkorokoro babemeye bagasiga ibirori cyende bakeza kwitabira ibi birori muramubona inumura ikomeye cyane era numura ikomeye cyane wiyemeje gukurikira Rayon Sports nk'umukunzi atari umufana day to day mu bafana rero natwe turitabira tukareba ibiri kuberayo tukareba ikirori ukuntu cyifashe stade yose Pele Stadium yuzuye abarayongo ubwabo bayuzuza bajye babidutangariza ariko turabibonye ko bayuzuza ntihagire abandi biyongeraho rwose umumama rwose murana afite akanete arimo arinywera score yishimye cyane ku munsi w'igikundiro munsi w'igikundiro kumereye ute mubyeyi umeze neza cyane umunsi w'igikundiro kwibutsa iki umunsi w'igikundiro kongerera iki nyuma yuko mutsindiye kuzitabira amarushanwa CAF Confederations Cup aho muzahura n'ikipe izavamo hagati ya Kakamega Homeboys yo muri Kenya ndetse na Al Hilal Benghazi muriteguye kuzagera kure hashoboka ndetse mukarenga amatsinda atari ko atari cyo musabwa ubu ngubu cyane rwose njye ndabyiteguye kandi nabyize ko byo kutuzakora ngo ni umufana ukomeye cyane rwose ngomba kugenda tukayarangiza dore ko mwarimu nakumbuye kujya kugera mu matsinda cyangwa se kugera mu mikino mpuzamahanga nyuma y'uko mutwaye igikombe cy'amahoro cya 2023-2024 mwiteguye neza ku buryo abakinnyi bagaragara muri Rayon Sports bazabageza kure mu matsinda turahari cyane umunsi uyu munsi w'igikundiro wowe urabona ari umunsi uri buze kugaragarizwaho iki n'abayobozi ba Rayon Sports abayobozi banyu urabona bari mu bagaragariza iki n'abakinnyi baguze nibyo muzagenderaho se sitaha batugaragariza icyo bazageraho yego kandi batugaragariza ibyo byose mwitegura kandi natwe turi kubyitegura yego twebwe turi tayari nta kibazo na gito ndabona uri umumama ukuze wundi ufite tubifurije itsinzi ndabona uri umumama ukuze ubundi n'abana ufite waba ufite abana abana bawe baba bakunda Rayon Sports barayikunda cyane yitwa Nitanga yitwa Sonia Imana ibahe umugisha haramutse hagize nk'umwana umufana aperi wamubuza kuyifana ntabwo nzamubuza kuko n'ubushake bwe n'imyumvire ye yego ariko njye nzakunda gikundiro yawe urakoze cyane turagushimiye sawa sawa